Nagiye kubwiriza ahantu bita Lavington Karen muri Kenya. Kumushuti wanjye w'umupasiteri afite chache y'abantu 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uwo mugabo afite indege. Afite n'urusengero rwubatse. Nijyo chache Nairobi ugiye kubwirizayo. Rigira sarode kwafire rikagira na shop. Barabanza bakagira ngo amahuzu wambaye nta jana n'abantu 9 afite. Gwino tukunyuza muri shop bakwambike. Waba ufite umusatsi ujagaraye nk'uyu wanje bakawunyuzamo tondeze mukundo. Ndibaza umuntu ufite izikeya ni gutagira abantu 9. Okay, abanyafrika muzi kunsugira amatsiko. Naje kumubaza mbwira why ufite abantu 9. Arambwira ngo naravyaye abana basanzwe ngeza batatu mbwira umugore ngo niyifungishe kuko bo batatu nibo nshoboye kurera kabigisha kubigo nkeneye bakabaho mu buzima bakeneye abo nabana be yarimo mbwira bo mu mubiri bataraba urusengero ati giye nagize urusengero nabwiye imana kwizampa abakristo nshoboye kurera zaza mbaza mu gitondo mwaramutse mwariye utariye mugaburire ye uwo mugabo yaneye ubwoba mu bantu bose nabwirije yarambwiye ngo yabwiye imana ngo uzampa abakristo bangana n'urukundo mfite umukristo atazagwara karinda afangaje kukiriyo nyamara dukunda kwigwizaho abantu benshi ariko tudafite urukundo rubasavinga nyamara muri mwe sinenda kubateranya n'abapasiteri banyu ariko sanga reka ndekeraho ngaho ndi kuvuga muri Kenya haleluya Bwana Yesu asifiwe sana dukunda kugira ibihumbi by'abantu ariko tudafite umutima wo kubarera nk'abana bacu hari umukristo wagiye kureba pasiteri we agere mu biro sekretari aramubwira ngo ntabwo uri ku rutonde rw'abantu bari bubone pasiteri asubirayo bukeye aragaruka sekretari aramubwira ati mu bantu bafite appointment nturimwo duhura nawe nagiye kubwiriza ahantu yandamwe yewe ko warakaye ngo pasiteri namubuze namubwira ati baze nonoho ugiye kureba so bakakugarura ngo ntufite appointment yo kubonana na papa wawe nimba dusabye abakristo benshi dusabe n'umutima wagutse wo kubageraho kuko tugeraho kubana bacu mu mubiri mu gitondo mpamagara abahungu banje gira abahungu babiri beza cyane uwitwa Gurio n'uwitwa Shalom uwitwa Gurio n'uyu so mu gitondo njuka mbahamagara kuri video nimba zaba mfite abakristo ndahamagara nkuko mpamagara abana banje bose n'abana bamwe nabo mu mubiri abandi nabo mu mwuka wikwigwizirizaho abantu benshi utabasha guwakea hari igihe ubwira imana mana kutambaye abantu benshi yakureba igasanga n'abatanu ntubashoboye yakureba igasanga n'abatatu ntubashoboye umukristo akarwara agakira ukazamubona aje ndashima imana ko nagwaye ngakira pasiteri ntiyigeze amenya n'amakuru ibaze ufite umwana mu bitaro akava wawe wabyaye damukiriza umuntu mumbarize nimba ufite umwana wawe akagwara mu bitaro ukamubona ari gushima yarakize utaramenye igihe yagwaye mu ndamukiriza umumbarize ngo ufite umwana haleluya aho bavandi uwo mugabo yanteye ubwoba cyane yarambwiye ngo nasabye imana ngo izampa abantu bangana n'urukundo mfite zabaza natinye kubyara abana benshi bo mu mubiri kugira ngo bakeya mbyaye mbashe kubaha careful ngo n'abakristo bakwiriye kubona careful ngo buri gitondo abakristo banje 9 mbandikira message bahamagara uko bameze urwaye nkamugeraho uwo bari ku mugabo ni igitangaza imana ntiyagutumye umubare ahubwo abufite ubafashe gute ubafata nk'abana
bakunzi biho muri TV mwaramutse igitondo cyiza umugisha w'Imana ubane namwe abadukurikira umuherere hirya no hino ku isi muhabwa umugisha n'Imana nge ndikuzo Emmy nabwo ni nge nyine ndi kumwe na Bobo waramutse Bobo aramutse neza ngira ngo tugeze mu cyumweru hagati turi mu cyumweru hagati ngira ngo iminsi yo irahita yihuta pe ejo turashiduka umwaka nawo urangiye wabirimbitse yese dushimira abadukurikira ku Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana aho muherereye Imana ikomeze kubashigikira hanyuma n'iby'agaciro kuba twongeye guhurira mu kiganiro cy'uyu munsi nanone ndaneze rero ku bwanyu kandi nejejwe n'Imana mu mutima bakoze subscribe mwese mwarakoze cyane muhabwa umugisha n'Imana na utarayikora uyikore n'iby'agaciro hanyuma ukore like n'ibukunze iki kiganiro hanyuma inkunga ikomeye ni ugusangiza abandi iki kiganiro ariko ugatanga n'igitekerezo muri comment tugira gahunda nziza ku Ihumure TV hari gahunda yani ya yasengesho rya saa sita z'ijoro kugeza nko masaa saba gutyo saa saba n'indi minota tukagira na gahunda ya niba ture saa kumi n'imwe za mu gitondo ariko akaba ari gutegurwa indi gahunda ya present worship cyangwa louange na adoration cyangwa se kuramya no guhimbaza bizajya bitangira isengesho rya saa sita z'ijoro rirangiye kugeza niba turitangiye okay turi muri gahunda yo gukomeza kugenda dukemura ibisabwa kugira ngo ibyo nabyo bizakunde uramutse ufite inkunga ushobora kudushigikira wenda kubera ko ari ibintu byacu byakunze buriya ntago umuntu yagushigikira atagukunze Bobo akaba umuntu yagukunze agakunda ibyo ukora yagushigikira akanakwandikira akaguha igitekerezo n'inama so niba rero warakunze Ihumure TV akaba ari ibyaguhembuye ku Ihumure TV nkuko Sandra akunda kubivuga tudafite Ihumure afite ihungabana aturamutse se udafite ihumure niba ufite ihungabana rero niba warakunze Ihumure ukaba hari ibyagufashije kudushigikira kudutera inkunga gutanga igitekerezo n'ibindi wakoresha telefone yacu ya 0788 34 71 97 hanyuma iyo nkunga ikatugeraho nyona yamara kutugeraho tukagira ibyo dushira ku murongo urumva niba dusenga saa sita z'ijoro tukagira isengesho ry'abantu benshi bagiye kuruhuka tukagira niba turi mu gitondo saa kumi n'imwe za mu gitondo ndetse ntago Bobo ari cyo utamenye buriya ntabwo ari isengesho gusa riba rifite n'umwigisha w'uwo munsi harimo n'ijambo ry'Imana ry'uwo munsi ni ukuvuga ngo niba warangije kumva isengesho uhita wumva n'ijambo biri kumwe ry'uwo munsi cyangwa bigendanye Imana ibahe umugisha rero uzategereza kudushigikira Imana imuhe umugisha ya ni umugisha rero hanyuma wowe udukurikiye uhabwa umugisha n'Imana nakiriye Bobo muri studio z'Ihumure TV urakoze cyane kubanyakira turagaruka ku kirere nkuko mumaje kubibona hari akomeruka yanteruka ni yari evangelist akomeruka agiye gushinga idini nimba yararishinze nimba ryarahereye yararishinze muyoboke muyoboke arifite William muyoboke asengera i Kanombe afite urusengero hariya i Kanombe yavuze ariko ko atazigera agira abapasiteri b'abagabo b'abagabo ibyo ko natabizi ngo azagera yarabyivugiye aba pasiteri bo mu rusengero rw'iwiwe bagomba kuba ari abasore ari ingaragu kuko ingaragu n'ingaragu ntizigorana ariko abagabo bubatse baragorana urabakenera ntubabone okay ono rero William hari icyo yagarutseho kubashumba barimo barigwiriza abakristo ariko badashoboye gukurikirana yes hanyuma rero mbere yuko twinjira muri inkuru irambuye nkuko wabyumvishe abivuga cyangwa se mbere yuko tuyigarukaho ndagira ngo nkwibutse ko kuba dukurikiye muri uyu mwanya aho muherereye uramutse ukeneye umutekinisiye w'inzobere wagufasha mu bikoresho byawe mu gikoni mu rugo mu kazi kuri office n'ahandi hose ku bijyanye na kamera z'umutekano n'ahantu mukorera nazo turazitanga izo service niba ukeneye gukoresha firigo cyangwa televiziyo microonde water dispenser cuisiniere na cuisiniere kuka uramutse ukeneye umutekinisiye uze kuduhamagara tugufashe hanyuma rero si ibyo gusa kubera ko nanone tubikorera maintenance kugira ngo bitazagira ikibazo
hanyuma rero watuvugisha muri Rehoboti High Tech Company, ushobora kutuvugisha kuri 0782 60 50 44. Sibyo gusa rero, turagura tukanagurisha ibintu bya okazio, ibintu bya okazio, intebe, ibyo byose, amajwi, amateleviziyo n'amafirigo, ndetse ibitanda n'amamatera. Ariko twebwe si ibisama okazio gusa, tuba dufite n'ibishyashya. Rero wabikenera wahamagara kuri iyo nimero batanze. Okay. 0788 60 50 44. Bobo, hanyuma rero icyo nashaka kukubwira nuko tugiye kuba twinjira mu makuru yacu arambuye. Makuru arambuye rero William yageze ati yakoze urugendo. Ajya muri Kenya. Ajya mu rusengero rumwe. Ni urusengero rufite abayoboke 9. Bonyine. Arangije ariko mbere yuko agera yo bamucisha ni n'urusengero rwikomeye rwifashije uri smart muri Kenya, rufite salon de coiffure yarwo, rufite shop yarwo, buri umuvugabutumwa ugiye kugiye bamucisha muri salon ndetse akananyura muri shop kugira ngo abasa neza. We yatunguye no kuyamusengera asanga abakristo 9. Nagize ikibazo bonyine nyimara kumva inkuru, nagize ikibazo kuko nabadukurikiye akavideo nyine bakumvisha cyangwa se muze no gukurikira ikiganiro kirambuye cya William icyo kibwiriza nacyo kiriho. Hanyuma impamvu ngiwe natinze kuri aha hantu sinibuze no gutinda muri iki kiganiro ni rwari umutwe uri kuri iruhande rumwe, sinzi niba uri kubona ku isura yanjye amaso yatukuye. Noneho ndibaza, sigara nibaza ngo uyu mugabo ni umwuka w'Imana amusanze, ni nihishurirwa we yagize nyine birumvikana n'ubu muntu bwinshi afite muri we, kuko ngiye nasigaye ntekereza kuri uyu mugabo apana William, ahubwo uyu mugabo ufite itorero, kuko Bobo yatanze urugero avuga ngo ufite abana wowe ubwawe udashobora kurera, ubona ko hari urubanza. Hari umugabo umwe bita Karisimbi yahoze ari muri ADPR yigeze kwigisha inyigisho ndi kumva aravuga ngo umugabo w'inganzwa biragoye ko yabona ijuru, sibyo? Avuga ngo umugabo kandi udashobora guhaburira abana be no kubigisha ntakwiriye ijuru, urumva? Avuga ngo udahazaho mu rugo rwe ibyo byo ntibirivuga ngo aba yanga Imana. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo niba mushaka ko tubita ba dadi, sibyo? Already kuba dadi uzagerageza kuntega kumpa umwanya ukanyumva. Niba ushaka ko mba umuhungu wawe, ese ko kuzampa umwanya atari uko nakuzaniye icya cumi, ahubwo kubera ko ari inshingano zawe nk'umubyeyi? Twari mu mwuka, bambe twari mu mubiri, ariko turebe mu mubiri, turebe mu mwuka. Koko uyu mupapa ufite ababana. So, ngo uyu mugabo aramubwiye ngo afite abagwabye umugore ngo babyara abana batatu. Ntago ari umugore. Ubwe yasabye mwuka we, yasabye Imana. Abwira Imana ngo Mana uzampa abana mbashije kurera. Batazanyicana, batazanyicana inzara. Yabivuganye n'umugore ariko niryo sengesho yasanze. Eke. Ariko yabwiye umugore ngo afunge. Arangije agiye no gushinga urusengero. Abwira Imana ngo mfite byose, wampaye byose. Ariko abana banjye biga ahantu hakomeye. Barya bahabwi babona icyo babo barya icyo bashaka. None rero ubwo nshinze n'urusengero. Umpa abantu nzabasha kurera, uw'inzara itazica, utazabura minervale, uwo batazasohora mu nzu. Igitangaza urwo rusengero iyo basoje nyine basangira, mbese ni umuryango ni famiye, barasangira mbese babanaho buri kimwe cyose, abarera nk'aho arera abana be. Aravuga ati rero njyewe ngo yaramubajije arahira ngo aho kugira ngo ngire abantu benshi
ntashoboye kwitaho babantu nazababazwa uwapfushije simbona uburyo mutabara uwakoze mariage simbona uburyo mutaha uwarwaye kumusura birananiye uwunkeneye ko tuganira ntambona kubera ubwinshi bw'abantu none se bo ukiraho ibi bisaba ngo bisabe mwuka wera cyangwa bisaba ngo ubwe nibyo ne twavuze ngo ugomba kugira amahame yawe na amahame ye ariko yabivuganyeho yabisabye imana iyo ukurikiranye neza uburyo William abivugamo ajya gushinga idini bye yabivuye abisabye imana kuko tujye tubwizanya uko ngiye icyo nibaza none si rwo rusengero nta bashyitsi bagira barabagira ariko bagomba kugira iwabo iyo babarizwa icyo nibaza hano rusengero abashyitsi mu rusengero ntago hazamo abantu bose bakijijwe hazamo ingeri zose uru rusengero ni mu mbare mbivuge gutya mu gihe cy'amateraniro bimeze nk'isoko soko hazamo umujura hazamo uwasinze hazamo uje gucuruza hazamo uje guhaha hazamo uje kwitemberera hajamo n'uje kubaza ibiciro ataje kugura ku cyumweru cyangwa mu yindi mibyizo y'amateraniro hazamo uvuye warayasinze hazamo utagira idini hazamo uje gushaka icyo yiba urabizi neza ko mu rusengero biba icunze nawe barabijyana nanye ibyo bibiliya mu rusengero ni bibiliya gusa ubwo wunga Imana imufatiremo wasanga yarayikeneye uwiba telefone sagenda ukarambikaho ubonye urebe so ndi nkibaza urwo rusengero aho bantu Imana yahise ifunga direct ifungira kuri abo bantu icyenda nta bandi baza iyo baje arabirukana bro ibizanamo Imana ibingibi bifuza ko ari umuntu azamagara William akamubaza neza uzi impamvu se impamvu uri kuvuga ngo ntubizanemo Imana cyane ndakubwira impamvu sibyo buriya wongwa mu rugo nuvuga ngo ugiye kubyara abana batatu ni urugero Imana ikagushigikira suko Imana itazi ibe yata cyangwa runaka byabana icyenda uzaho ko wabukoze ikosa ryo kwibeshya ko nabara nabo baziranye n'iki n'Imana banaganira nayo sibyo ahubwo gahunda wowe ubwawe wihaye niyo mwuka wera agira ate ashigikira none muri ibyo gukorera Imana so wese uhitamo ngo nzajya gusengera kwa runaka so wowe uhitamo so ntabwo nshaka ko tuza gutinda kuri uyu mugabo ahubwo ndashaka kuza gutinda kuri iri hame ry'uyu mugabo afite rivuga ngo sibyo nkwiye kugira abakristu nzakurikirana sibyo mu gihe Bobo ari gusenga ko agiye gutangira church ariko akeneye byibuze abakristu miliyoni cyangwa miliyoni eshatu ariko muri iyo miliyoni eshatu bizagorana kuko icyo Bobo azamenya ni abakristu bari hafi ye cyane bafite icyo bamaze ngira ngo nibyo nashaka kuvuga bafite icyo bamaze ko bishaka tujye tubwizanya ukuri bro batanga ituro batanga icya cumi n'ituro bazwi bafite intebe ikomeye njyewe uno mugabo niyo yaba atari mu mwuka ega iby'umwuka nabivuyemo ndi kuza uno mugabo twavuga ko afite indangagaciro z'ubumuntu afite ubumuntu bwinshi bwiza ndakubwira impamvu Bobo ubusa bikumara iki kuba witwa pasiteri sibyo umukristo wawe arwara agapfa ntunamenye ko yapfuye nkubwire umushumba wigeze kuba ari aho urumva noneho abantu bakaza gusengera mu rusengero bajyaga bazanwa n'umukecuru batangiranye urusengero sibyo wamufashije akora ko wa mukecuru w'umwinginzi wiberaga mu masengesho utaratangaga ituro kubera nta bushobozi afite munyumve neza sibyo noneho icyaje kuba mukecuru yaje gupfa abantu bazaga gusenga rimwe na rimwe hazamo no kugira umwana wabo atera imbere aza kujya muri Amerika ariko muri Amerika aza guhura na umupasiteri amaze guhura na umupasiteri umwana aramwibwira ati njyewe nasengeraga mu rusengero rwanyu mu Rwanda ati naje muri Amerika urumva kubera ku gaciro ko kugera muri Amerika n'ishuri ari kwigamo pasiteri agira ate aramukurikirana ati ndashaka kumenya famiye yawe mu Rwanda
araza ageze mu Rwanda amenya famiye ye asanga n'abantu bagize bate bakomeye abinjiriye baza kumubwira bati umukecuru runaka niwe watuzanye mu kugera muri wa muryango baje kumubwira uwabazanye mu rusengero ato umukecuru acyabaho bati yarapfuye uzi ikintu cyabaye yararwiciriye ubwe mbivuze kubera impamvu ubu dufite abaririmbyi n'abakristo dutashobora kumenya ubwinshi bwabo cyane ariko umushumba aramutse adahimbawe no kuba yagira abantu benshi anavuga ngo nukubazana kuri Kristo sibyo ahubwo agahimbarwa no kuvuga ngo abantu mfite mbashe kubamenya sibyo byaba ari ubuzima bwiza kandi tubarirwa mu giciro tubarirwa mu giciro coste gute uko haza benshi ntitubibonamo ko ari intama ziri kurokoka cyangwa ari abakristo ari gukizwa ahubwo tubabonera bamwe baza mu maturo n'ibya cumi ntitwihutira kumenya aho baba ntitwihutira kumenya ubuzima barimo ubwo tubabonera kugira ngo uzamenye ahantu ntibibaho ahubwo iyo yinjiye ufatana wariho ikintu cyitwa ibarura mu nsengero zimwe na zimwe ufata nimero zo kugira ngo igihe cyo kwishyura insengero nikigera umwe umuhamagare igihe cyo kwishyura urusengero nikigera aguhamagare ntabwo abapastora turi kurebera abakristo mu nyungu z'ubumana turi kwitwaza inyungu z'umana ariko ziri mu nyungu zacu bwite ariko icyo washakaga nuko nkugeza kuri Kristo niba amaze kumumenya agenda wirwariza oya ako ntumbwire ngo wite dadi uzi ubwo ukuntu bimeze bari mbivuge muri aya magambo akakaye inzoka niyibi itera amagi ikajugunya igeze ikipfa iba yagize gusa iba yaturaza amagi ntacyo bimaze niba ibiri ivanga utabasha guhaza urugo rwe yikorezwa urusyo bavuga ngo yanga imana n'umwicanyi aha none se ugira ngo urugo bibiri ivuga n'umuryango umugore n'abana n'iki urugo rw'imana izi n'itorero yasize mu isi kutaruhaza n'iki ni ukutaruha indyo yuzuye wa mungani Sandrine ni wavuze cyangwa ngo nta zindi nyigisho akira enda ariko mu kwakira banzuzane so nabitinzamo rero uwo muntu urwo rusengero ko nimba ruhari nimba koko ruhari kuko njye kubyemera bya ngora simbihakanya ko sinanabyemeye nimba koko ruhari uzi si impamvu nabyemeye kandi ntanagize ntanabihakanye yuko ntahazi ariko impamvu ntabyemera none yuko nzi uko abantu duteye muri ino minsi none se uremera ko ntari kujya gushinga urusengero ari ukubera imana ivuganye nanjye ndi kujya kurushinga ahubwo ari bizinesi njye ndicara nkareba abantu mfite bankurikirana nkahita nshinga kaminisiteri tugatangira ari icyumba ariko njye ibanga nta rindi ndi kubona igifundi cyanze ariko naba nagiye kubwiriza nka cyura veni ntakubona ndavunika mvunwa n'iki umuhamagaroze icyo bita umuhamagaroze akaba ari iki ndavunika ikibazo umuhamagaro twawuvunjemo igicuruzwa ntabwo uri kunyumva si uko atahamagawe si n'uko rwose atari atabifite mu nshingano ahubwo intego ni iyi nyamukuru ni ukugira ngo
Je ni mbona kazi na kazi so muhamagara. Majorite niko tumeze. Ba pasteri, ba poso, ba ntuza ba bishop. Reka nkubwize kuri kw'Imana. Sibyo? Nge ntago nzaba bishop cyangwa be pasteri. Uzi impamvu nabikora? Nuko ntiteguye kwishyura igiciro cy'iryo zina. Cy'iryo zina. Uzi impamvu? Bro, sinzi uwavuze ngo no musaraba babamba ngo kano kantu bambara bakaniga hano. Mm. Bamusaba ari kingo byose ngo nimva. Ngo vuze ngo ubimire ubigumane. Sibyo? Ako se nibyo. Pasteri ntumubwira ibintu agasohoka akabivuga. Icyo ni kimwe. Sinjye uvuga ngo ni bose. Hanyuma icya kabiri. Kuki ari ba dadi? Kuki umwita dadi? Cyangwa se umwita papa wo mu mwuka? Ni ngombwa. Sibyo? Wo mu mwuka. Ariko wo mu mubiri numubura urabimpfubye. Uri kunyumva? None wo mu mwuka we numubura biragenda gute? Ko ari bwitwe pasteri wawe kubera ko umugaruka imbere mu maso kenshi. Hari ikintu muzaniye sibyo araza kugira ko ni Imana ishaka ko tuyihora imbere kugira ngo itubone niko ari buze kugusubiza pasteri ariko se birakwiye ko pasteri agira intama nyinshi adakwiye kumenya ikibazo ngo ko Yesu ngo yataye 99 ngo akajya gushaka imwe yazimiye urumva atarayizize se yarazi bararyaya yaba tayizi ntari kumenya ko yagiye kuki atayimenya se yagombaga kuyimenya kubera ko ni intama ye Ariko uyu munsi ko batwita intama bakeburaho ibisembe nubwoya njewe abanyumva bihangana ngiye kuvuga aka kantu n'agasoza singaruka Emmy ahantu nazinukiwe nkabona ko tuba turi kubeshywa mbabarire mbivuge gutya gusa si ukuvuga ngo tureke kujyayo twebwe twigiriye kugira ngo twebwe ubwacu twinezererwe Ako cyo nshaka kuvuga ngo ndagira ngo mbabwire ngo reka mbagumure kuri iki kintu ntuzajye yo kubera kuri amushumba umukunda hari igihe yazarangira ari ukubabaje ahubwo uzajye yo ugiye kugira ngo uhembure umutima wawe bitewe n'icyo wahabonye Eda wahabonye gukoramya no guhimbaza ugahembuka Eda wumvishe abavuga ubutumwa urumva ijambo ariko ntuzagende ufokasinze ku muntu yego icyo nange na icyo cyo nakibuza umuntu kubera iki bro nterutse kugira ibibazo man ha handi ubukeneye nyine wa muntu ubukeneye umuntu base njamvuga ngo abashumba cyangwa abakozi b'Imana ibitugu byacu akamaro kabyo nukuririrwaho tukabatega amatwi iyo uhobe umuntu akaririra ku bitugu byawe araruhuka kibazo ninde ukuririraho banza wumvese kuri 2019 z'ukwezi kwa gatatu nagwiriweho n'impero ukora biza banshi barabiza ako bro nyuma yaho nashatse bitugu by'umushumba ndiraho ndabibura eske na abanyumva batuze bihangane ntibanyumve muri kote nabe niko kwi ugahamagara umushumba ngo muhure azi neza situasiyo uhagazemo wamwandikira agasoma gusa akakureba akabisoma gusa akakwihorera ari umushumba wawe ari umushumba ari dati wamuhamagara akayireba ntakwitabe arabizi situasiyo irimo isi yose yakose eske ubwo tubwizanye ukuri bashumba umwana wanjye nazamuyobora ariko kandi wavugana n'undi ku ruhande tise ko mushumba na muzi atari ko twe turi kumwe mu mwanya watekereza ugasanga ari cyari mwari muri kumwe kubera iki twe turi mu nama y'ibi ni mwigaga kubiki twigaga ukuntu rusengero rwavugururwa twigaga nyine urumva muzane icya 10 urumva ikintu urumva akantu gahari nukwiga bakemura ibibazo byabo rusange byabo bwite ntibicara biga ku bibazo bya by'intama bashumba so rero uyu mushumba ikintu yakoze nimba ari byo ukuri isare
niba ari byo niba bitari byo icyangombwa uyu mushumba namukunze cyane ko ntamuza ubwo nazajyamo icyacumi uzu umuntu abakristo 9 menye wariye cyangwa ni wariye barasangira baragabura urarwaye uri muzima mu Kristo abishyira silence ni dad ni barangiza akamwita dadu zoba we mbese yasabye abantu we ya abashije kurera ntabwo abashabacho ntabwo yasabye abashije gushumba ubabi wacu rero wetse gato ubabi wacu bari kutwumva bahita babwira ko sibyo turimo turavugira abantu urumva kuva kubashumba noraze nkubaze ko bashumba dusigaye dufite mu Rwanda basigaye baruta abanyarwanda pasteri yagize bake abasha gukurikirana ko muri aba pasteri be ndata none se hari umucuruzi w'iduka wifuza kugira abakiriya bake ariko bro nzakuzanira ikiganiro cy'uburyo aba pasteri benshi muri iki gihugu bafite bodyguard ziri ku rwego man aya ibyo ni ibindi bindi twirebere mu rusengero njewe nima ncuruza hano undacuruza ha fite iduka ducuruza bimwe nundi ari ahacuruza bimwe ndagerageza buryo ki uyu mukubita hasi n'uyu mukubita hasi none ni gute se wumva ngo abakristo bagabanyuka iduka riri home ubwo mu rusengero nta kindi nawe ni gukompetence no gukompetence isengero sibye na hano no mu rusengero mimdani ngwana na yeme kugira ngo ngemenyekane we ave ku isoko nimba yemi mbona ari uri imbere uri gutrenyinga cyane imbere ndatangira ngo senya karibonekeza yerebe mbese mushake impamvu yo kugusenya nshaka hahana kandi gisekeje nta nijana ndi bucyore gucyura gusa kuba namenyekanye kandi biramango amavuta yavuye ku mutwe wa Aroni amanuka ajya ku musozo w'imyenda ntaga amavuta burya nusanga umwuka mu rusengero w'uburwanyi no n'amakimbirane ya nkaye nta wundi mwuka uturuka ku mushumba washumbye yego ra no mwuka bafite kubera iki burya ntaga ibyo tubwiriza ari byo bigira ingaruka ku muntu ntago gera ibyo bigira imbaraga ku muntu umwuka uherekeje ibyo tuvuga ni ugira ingaruka ku muntu nimba umushumba byanze bikunze wafite competition n'ishyari byo kugira umushumba mugenzi w'ishyari wundi akumva yafunga wagakomeza agakora byanze bikunze no mu rusengero bigaruka mu bayoboye kuko n'uwo mwuka ububashumbya afite none se n'abo bantu hari uwagira undi shyari hari uwakwanga undi kandi umushumba wabo abakunda kimwe umushumba ushumbya ufite ironda aturuka hana mu rusengero uzasanga nutagera muturuka hahandi ntago uzakirwa ntuzumva uzakomerekeramo gusa okay abumva bumvishe ngira ngo message yacu twayitambukije ndabizi abaraza batera twenyine muyanere ndigendeye nyine abashumba benshi baturakarira ariko nawe wicara wisuzuma ariko wari urwego ugeraho ukaba utabasha gusubira inyuma rekata ujya gusa abashumba bararakara reka burya nta urakara ziyabizi neza ahubwo arakara za nama zitazi agakino gahari ejo ndari umuntu wanyandikiye turi kuganira rero ntabwo ubizi ntabwo uzi agakino kaba gahari abashumba bangahe baza kutubwira ngo tubapromotinga twemere bakemera ngo tumuvugweho nabi uretse ko nge ntabikora kugira ngo hamenyekane izina gusa ari byo bakeneye ntabwo muzi udukino tube ubu urajure babandi nyine za ntazi zimwe zitwa intama zakuye bisembesembe ubu nizo zigiye gukameza kuko ntabwo tugikuta ngo twavuze umushumba kuko ntabwo tukijya mu rusengero tugiye gusenga tujya mu rusengero kubera dadi na mami tugiye kubafana uvuze ne turi abafana ntabwo turi abayoboke mwari kumugisha bro tuze guhura mu kanya ariko abafana barimbuje abakinnyi turabona nibereye mwabakinnyi mwe mushatse mwacunga icyo umusifuzi arimo aravuga abasifuzi ni n'imana na mwuka aka karakantu ni sawa shaho wari ubizi ko abasifuzi mu kibuga bari bane abari batatu abasifuzi ni bangahe abari batatu bisobanuye iki
mo hagati abari umusifuzi ufite filimbi na babiri bo ku ruhande bivuze ngo hagati harimo Imana mu mukino ku ruhande ni Yesu na Mwuka Wera. Ibyo bintu bibihuza se icyo nshatse kubihuriza hano muri iki kibuga cy'agakiza umusifuzi ni Imana ariko Mwuka Wera na Yesu babo baraturebera turi yakoze waruje arimo aramanika. Uzacunga umusifuzi ntago yita iby'umufana avuze. Umusifuzi yita ku byitegeko ry'umukino rivuga. Ariko abakinnyi ariho bapastaro bahanuza ariho bavuga butumwa. Ntago turi kwita ku by'umusifuzi n'amategeko duhabwa na Ferwafa y'ijuru. Turi kwita kurusaku rw'abafana bari muri stade hejuru batanaje gukina. Urakoze. Bisize amarangi. Ubahaye kure. Birarangira nuhagara wanze gukina uko amategeko abivuga urahabwa ikarita. Y'umutuku sohoke. Nurangiza utsindisha ikipe yawe. Ngo ariko Imana igiye kukuburusha. Igiye kubakoramo umukwa. Sa. Bye man. Urakoze man. Umwe umurongo wa 34 haravuga ngo ariko sinzamunyaga ubwami bwose ahubwo nzakomeza abe umwami iminsi yose akiriho kuko ngiriye umugaragu wanjye Dawudi nitoranirije kandi yitonderaga amateka n'amategeko yanjye. Amen. Imana ibahereze umugisha mwinshi. Imana ihimbazwe ko mwawuhaze. Imana ibahereze umugisha mwinshi. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo igishoro ni kimwe cyo mu nzu y'Imana ni ukuzana amatwi. Ibindi byose iyo wazanye amatwi n'umutima wo kwakira ubundi reka nze begere mama nushaka uze kuvaho wicare nkaha nawe namwe muve muri izo ntebe twicare side imwe turi bakeya ubundi abantu bagiye ministry bakunda gutangirira mu kantu gatoya nk'akazu ko muri saro y'umuntu ahantu baba begeranye kandi nimureba aba bantu tubashize muri saro y'umuntu ni benshi. Yes. Hallelujah. Imana ibahereze umugisha mwinshi. Nari mvuze ngo igitangaza ndaje mbabwire Bibiliya twasomye kandi turasubira Kigali ariko ntabwo tubasondeka. Turageza saa mbiri top. Turasenga turiga ijambo ry'Imana. Igitangaza cy'Imana kikorwa iyo umuntu yabyemeye. Iyo bakubwiye ikintu ntucemere ntabwo igitangaza kiba. Reka mbaheze urugero. Muri kunyumva. Muzi umugabo bita Manowa wabyaye Samson. Umunsi marayika yamubwiye ngo uzawe umugore akaje umugabo Imana ikababwira ayo makuru. Imana ikababwira ngo muzagerige muzare. Manowa yaramubwiye ngo ayo makuru niwo yavuga ngo ndeke kuguhereza isadaka ituro. Wa mugabo aramubwira ngo njyewe ntabwo nzantwara amafaranga. Manowa aramubwira ngo ndakuzanira umwana w'ihene. Wa mugabo aramubwira ngo njyewe ntabwo nzandya. Aramubwira ngo urawutahana. Aramubwira ngo nta famu ngira. Icyo cyari ikiganiro cemeza neza Manowa yari yamaze ngo nawe Pastor Donati ugende uzanira aba oya ahubwo ugomba kumekinga shwa abimana yaguhaye kuzabagezayo. Yesu yaravuze ngo abo wampaye data bose narabagejeje ngo nkeretse umwana umwe wo kurimbuka ngo kandi nawe wamumbaye uziko ari uwo kurimbuka.
atari kwa bo wampaye byemewe mana narabakugejeje mani bampera umugisha mwese cyane ero turatanezerewe bavandimwe ndumva ndumva mfite umwuka wo kurondogora nyamara mwari muraho bavandi ndumva mfite umwuka wo kurondogora mana ya Israeli muri feva tugira specialty yacu aba feva ni Kigali n'ahandi tuzafungura tugira specialty specialty yacu ni jambo kuva twatangira feva ku cumweru ni ngo twasirimbye twaje hano tubona musirimba twebwe Kigali abaririmbyi boririmba baje batanaje tubaguba dufite gusa umuntu uyobora gasengesha abantu nubwiriza indirimbo nico kintu kitaza kidufata kuko buri hoteli yose igira specialty. Amen. Harawo ukakubwira ngo specialty yacu hano ni pilaho. Abandi bakakubwira ngo specialty yacu hano ni umutsima. Abandi ni inkoko yokeje. Abandi ni brochette. Natwe muri feva. Specialty yacu ni ijambo ry'Imana. Tuzagusengera mu ijambo, tuguhanurire mu ijambo, ukure mu ivyawe. Hey, hallelujah! Kandi bizagukorera. Ejo bundi ari umugabo wampamagaye Kigali mpituro muri feva. Arambwira ngo irituro nguhaye William wanigishije gusenga ntawe ndambitse w'ibiganza. Ubu nsigaye mfukama nta muntu umbwiye ngo dusenge. Ngo na okay, ngo najaga gushaka abahanuzi ati yeme. Muri yetu zamuka umusozi. Atari ko wanigishi gusenga twazamura amaboko agaheka tukavuga ngo haleluya twavuga ngo haleluya nitubana amezi atandatu tukaba n'ukuri kw'Imana uzaba uri ku rwego rwo kumenya Bibiliya nuzaba ugeze kuri iyo revo yo kutayimenya ndamukiriza umuntu umumbwirire ngo uyu mugwayi yananiwe iyo yananiranye hano hefo hôpital général wa mwa transfer CH ubwo nyine uzoba watunaniye tuzoguwa transfer uje mu yindi ministry none kandi ntabwo bizaba bivuze ko tarabakoze ibimana none siyo bakohereje CH hano hefo abadokteri ntabatse bara abadokteri Mwenyezi Mungu asiyo kufa. Asiyo shindu. Naratangaye bavandimwe. Buriya kutamenya Bibiliya n'ibyago. Umuvuga butumwa utazi Bibiliya. Iyo bamuhaye microphone. Niwo mwanya wo gusubiza abamubabaje. Niwo mwanya wo gutukana ababonye. Niwo mwanya wo kuvuga amakuru yabonye ku masitati y'abantu. Ndamukiriza umuntu umumbarize ngo amakuru aba muri Bibiliya yabaye make. Wahereye mu itangiriro ugeza mu byayishuwe uburi byo kuvuga ayo makuru yabaye make wigushaka makuru yo muri quartier wiri gushaka makuru yo mu ngo z'abandi wiri gushaka makuru y'abagenzi bawe kugira ngo ubone icyo uza kuvuga bibiliya amakuru abamo yose warayavuze urayarangiza njewe imyaka maze mbwiriza Tanari mwenda agera ahantu nasomye. Ubu mbabwiye ko naho nasomye ntari buhagere, shobaga gucikiza muzi. Donc buri gihe mbona umwanya wabaye mugufi nkumva navuga ndi makuru yo muri Bibiliya, umwanya ukambana mugufi. Nico kintu navuze ngo tuzagira specialty y'ijambo, nuja no kubwiriza uvuge Bibiliya. Tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya! Hey, haleluya! Haleluya! Bamukiriza umuntu umubwire ngo wewe uzavuga ibyanjye. Wewe ho uzavuga ibyanjye. Tuzatubwira bananiriwe mu rugendo. Ariko hari abavuga butumwa za yamavuga abandi bananiwe amaze abantu bakava ngo uramuhunga arabwirije abwirije ki ko ari umugambanyi mureke mbabaze umusirikari ubunyine nk'umusirikari bakaja ku ntambara bakarasaba hanyuma
agahamagara aduya akababwira ati bagenzi banje mwaba amase uwo musirikare agarutse bomugira gute numukozi w'Imana wambika bagenzi be ubusa numugambanye mu bwami bw'Imana bari kubwira Satani ngo wakoze kandi warakoze abari umugambanye uvuga ngo umugambanye okay reka mbabwire bibiliya ku cumweru twagarukiye Rusi ari mahumba mu murima wa Bowazi aho niho twagarukiye iyi nkuru twasomye uyu munsi niyo twagize ngo dusome ku cumweru birangira tutwicikije dusezerana ko turi bugaruke tukayikomeza dufite topic ivuga ngo iciza cyo kubyarwa n'umuntu wamenye Imana aya masengesho usenga uyu munsi ntabwo azakugarukiraho azagera ku bana agere no kubuzukuru agere no kubuzukuruza nimba icaha kigira karande imivumo ikagira karande n'amasengesho agira karande ndamukiriza umuntu umubwire ngo aya masengesho usenga ntagaruka muri uno mugoroba gusa azaranda mu ruzaro ruzagukomokamo azaranda azaproronja vizazi na vizazi abana bawe nimba umucuruzi acuruzaga stocking amafaranga abana be bavuka bakagendera mu mitungo se yasize n'amasengesho agira stock hey haleluya ndamukiriza umuntu umubwira ngo isafuriya yatetse ifiriti ntiziteka amazi yo kunywa nubwo wayikubisha strawaya iyo utetse mu amazi ubona amavuta yireza navuze birebe hey haleluya isafuriya yatetse ifiriti ukayitekesha ifiriti bwacu ukayoza ngo uteke mu amazi yo kunywa uzutek ukabona amavuta araje amazi yabaye amavuta kandi wayikubuza abatetsi barabizi n'amasengesho ni kwameze ntazashira iyo wasenze tuzamura amaboko ngo haleluya iyo wasenze mama iyo wasenze nubwo wokayuka iyo uhuye n'imirasire y'izuba urongera kandi akiyegeranya ibido ryahozemo amavuta ukarishira hanze uzureba mu gasanga duke turimo twongeye kwiteranya n'amasengesho ni kwamera ntatsindwa ntabora ntasaza ntagajuka wewe womba tu usipobarikiwa uzao wako utabarikiwa banezerewe mwari muri aho bavande ndamukiriza umuntu umubwire ngo tuzobonane kuwa gatatu naje dusenga Imana turageza saa mbiri topu tuba dusoza saa mbiri topu tuba twubaha igihe tuba cyafite isaha n'iminota itandatu asifiwe mungu twagarukiye ahantu Rusi yagiye guhumba mu murima wa Bowazi amen yagiye guhumba mu murima wa Bowazi ngo Bowazi abaza abagaragu be arababaza ngo uriya ninde baramubwira ngo uriya ni umujakazi w'umunyamahanga kazi wazanye na Naomi niwe aramuhamagara aramubwira ngo Rusi ngwino mukobwa waje haleluya nabatindiye mushiremo indege muri telefone ndamukiriza umuntu mumbarize ngo ntago wande yibamo nta Ethiopia reka nanje nyishiremo hari ukuntu uzatazaza amakongorera akakubwira ngo nufunga telefone ngo abantu bakwambuye baragushaka bakwishure bakubure ukayifungura aho kugira ngo uhamagagwe n'abakwishura ugahamagagwa n'abakwishuza ukiwa mbele ya Mungu nyenyekea Mungu atakubadilisha historia Biblia ivuga ngo Rusi Bowazi aramuhamagara ngwino aramubwira ngo uhereye none today ntuzongere gutungwa n'ibyasigajwe iki kintu narakibabwiye ku cumweru ni ikintu cyo gusengera igihe kirageze ngo uzusengere ibiganza byawe ubibwire ngo igihe wafashirijwe kirahagije ubibwire ngo wabiganza we nawe
yego narayibabwiye ku cumweru narababwiye ngo yego ni byiza ku muntu atwishurira abana Minerval ni byiza pe ariko ni byiza cyane ari wowe wishuri yababande ni byiza ku muntu kugaburira ni byiza pe ariko biba byiza iyo umuntu ari wowe umugaburiye nigeze kuja muri Tanzania ku mupasteur umwe afite uruganda rukora isukari ku munsi a produisa toni 1500 z'isukari agira abakozi 3000 yarambwiye ngo William ngo hakarikiwe ndamubaza ati kubera iki arambwira ngo iyo kwezi gushize ngo abagabo n'abagore 3000 baza bamwenyura ngo kubera nabashaka kuri konti ndamukiriza umuntu umubwire ngo data guheza umugisha 1000 bizamwenyurire mu biganza byawe hari umuntu uzumvise avuga ngo haleluya ibihumbi mataifa na mataifa bazamwenyurire mu biganza byawe bazishimye hazgira umuntu uzanezerwa ku bwawe hagira umuntu uzavuza impundu ku bwawe hagira umuntu uzavuga ngo imana iheze runaka umuge wewe uzahora wewe usabira abantu bose imigisha wewe nawe uragusabira nkuko nta uragwa uragresi hey haleluya Mulungi biganza muvuge ngo Imana iguheze umugisha kugira ngo uheze abantu. Mana ya. Nabwiye abantu pastor, ndababwira ngo nitubura amafaranga, nimbura amafaranga yo gutwara Diego kuri Serena. Basi nzabure ni jambo ryiza. Abantu nta mafaranga tugira yo guha bavandimwe, tukabura namagambo bakomeza. Hari ico bita kunyagwa zigahera, uba waranyazwe zigahera. Nimba nta mafaranga ugira yo guheza abantu nta namagambo meza basi ariko wanda mukirije umuntu kamumbariza atari kugi uvuga neza wabike eh wabike uzabigerageza wewe kwa bicuho mimi nimeamua maisha yangu kubadilisha musemo nukuri kwisumba byose nayisemo ndavuga ngo igihe nsigaje sinkize ariko ugijambo rikomeretsa umuntu niyo mbiye umuntu nakubwira umva nguheza amayini tumwihamagarire narabwiye ntaragira amafaranga yo guha abantu nzabaha amagambo meza tuzamura amaboko haleluya haleluya bibiri biravuga ngo rusi arata Naho maramubaza ngo mukobwa wanje kutashe kare byagenze gute wahumbiye mu murima wanje Namubwira ngo nahumbiye mu murima wa Boaz Boaz muramuzi naramubabwiye numuhungu w'indaya bita Rahab ko yarekonesha umuntu wahumbiye mu murima none twebwe tutaba mu murima w'umwana w'indaya tuba mu murima wa Yesu Kristo azabura gute kunezeza imitima yacu Bibiliya ivuga ngo Boaz ashaka Rusi. Rusi na Boaz babyarana umwana w'umuhungu bamwita Obedi. Obedi abyara umwana w'umuhungu amwita Yesayi. Ndagira ngo mbabwire icyiza cyo kubyarwa n'umuntu wubashe ima. Hanyuma dusoze saa mbiri ziraba zirimo zigera. Tuhaza no gusenga mu gake by the way. Yesaya yarize Yesaya bagira umugore babyara abahungu batandatu Eliyabu Abinadabu Shamu Netaneli Radayi na Ozemu hanyuma Yesaya akora amakosa Yesaya yari umuntu wa gatatu muri Kuru Supreme High Court y'i Jerusalem yari uwa gatatu muri rukiko rw'ikirenga i Yerusalemu aterinda umudamu w'umwami w'abamoni bita Nahashi wari ufite umudamu bita Nitezeveti babyarana aratwita katiba itegeko ry'abamoni riravuga ngo umudamu natwara inda itari bamwirukana Nahashi yirukana umugore we witwa Nitezeveti umwami kazarangazwa
yangarira he yangarira kuwa muteye inda uwa muteye inda ninde ni umugabo ufite umugore n'abana batandatu abuzi yaje apfa kujaho bamukubita inyuma y'akazu mu bayuda iyo wari wabyayega abahungu wabaga wakomeye niyo mpamvu ntibabaraga abakobwa ico gihe ariko turashima imana ko abana bose ubu baresha haleluya nanye mpora nsaba imana ngo izampa umukobwa muntunga ibiganza muvuge ngo ubite uzamuha agakobwa ubundi umugisha wuzuye ni ukugira abakazana n'abakwe ukagira abahungu ukagira n'abakobwa kandi umuntu nawe udafite abahungu hano imana imuhe nawe abahungu uzagira abakwe ubwire n'abakazana yewe nta bakobwa ngira ariko uwiteka azotugenzereza ukundi kuntu iyo ni indirimbo yo muri ADPR hanyuma niteze veti mu kazu yahawe k'inyuma y'igikari arasuzugurwa babwire buri umuntu wasuzuguwe yarakomeye abaziterime zose zo kwiyakirizwa za nyagasani murakarama ababizi nkuko na yagize abamwihakirizwa yisi ni igitangaza nuzamuka uzase nawe utari kuzamuka nunamanuka uzase nkawe utari kumanuka niyo mpamvu ibiri ivuga ngo ufite yibwira ko adafite ngo nudafite yibwire ko afite nimba nakintu ufite ujya wumva ko ubifite ukomere nimba wumva ko ubifite nawe ujya wumva ko ntabyo ufite worohe iyo filozofi sinzi nimba mwiyumvise haleluya uyu mudamu yari akomeye umugabo we yari umwami hanyuma umunsi umwe isira mwihinduriza ajanwa mu gikari asuzugurwa n'undi mudamu Bibiliya iravuga ngo muri ico gihe cyari igihe cyo kuragira niko kazi kabagaho kwari ukuragira kandi ahantu baragirira habaga inyamaswa z'inkazi ubworozi nibwo bwari bugezweho ico gihe Yesaya rero yagiraga abana batandatu ico gihe bahoraga basimburanwa kugira ngo ubone umuntu yemere kukuragirira ibihembo wari bumuhereze ni byinshi cyane kuko aho waragiriraga habaga inyamaswa z'inkazi ariko Bibiliya iravuga ngo muri iyo nda yuwo mudamu havukamo umwana w'umukobwa bamwita Seruya. Seruya arongera Yesaya atera wa mudamu iyo nda ivukamo umwana w'umuhungu bamwita Dawudi. Avukira mu nzu ya wa mugore wabaye umwamikazi wajugunwe wangajwe ariko yumva arakomeye ko yabyaye umwana w'umuhungu basi kandi ndi bamwangaje wenyine bamwangazanyije n'umukobwa we witwa Abigayeli muri bibiri yabo ba Abigayeli babiri ese muri mwatakaye mumeze neza mwikomere mu mashi ukuntu mutuje muri kumva iyi niyo specialite yacu muri feva abantu babo baba batuje ni Kigali nuko twibereye tabasazi tugira ngo tutuje ku munsi umwe tuzosirimba tube nk'abareba maze umugore wa Yesaya abwira Yesaya aramubwira ngo Imana ihimbazwe ko wabyaye hanze ukabyara umwana w'umuhungu uyu mwana w'umuhungu wavutse azaba mwungeri w'intama azaragira intama ubuzima bwe bwose azaragira intama maze aba bana bandi bacu baje kwiga baje mu kirenge cya papa wabo aba bavutse mu buryo bwiza buri lega buri nomo bataendelea masomo wakae kama baba yao lakini huyu amezaliwa nyuma ya sheria atakaa mchungaji wa kondoo ariko uramugore wa Yesaya simukunda
yabwiye umugabo ngo Imana iguheze umugisha ngo uzayumwungere utazadusaba ibiguzi. Mu gihe abandi bakomprendinga ngo abungeri babuze, wowe wibyariye umwungeri uzoragira forever. Biriya ikavuga ngo imigambi y'abana b'abantu, hey, ngo si iyo migambi y'Imana. Ah, ndanezerewe n'ukuri kw'Imana. Ntawuzi urwanya umuntu Imana itagwanyije, ntanuzi umanura umuntu Imana yamanitse, kandi ntawuzi umanika umuntu Imana yamanuye. Imana niguhereza umugisha, nubwo isi yose yohagarara, uzamera nk'urukuta rudasenyuka. Ariko Uwiteka nataguhereza umugisha, nubwo amaboko yose azahagurukira kugufasha, bizoza birangira bihiye bihiye bihiye. Niyo mpamvu baba ngo ntawavuma Uw'Imana itavuma. Baba akiamua kukubariki, ni lazima utabariki. Kera tukira abana, aka kantu nigeze kukababwira, turi murenge turagira utunyana tw'inka, twajaga kugomera amazi atukameze nka Kilimanjaro, inyenyeri zacu zimeze nka Kilimanjaro. Zenda Kilimanjaro ntiwoyumva, ndamukiriza umuntu mumbarize ngo nuhe mupfumu wo kwimura Rubavu akayigeza igoma. Abiringiye Uwiteka tumeze nka Rubavu, turahamye, ntacabasha kutunyeganyaza. Umusazi n'uwagenda kuyisunika ngo abe nk'ayisunika yigeze nko mu Ruhengeri, niko batazabasha kugusunika. Nukomeza gufokasinga kuma, twazamura amaboko twabo, haleluya, hey, haleluya. Umugore wa Yesaya abwira Yesaya, uyu mwana wavutse ataka mucungaji wa kondo maisha yake. Reka nkubwire, nta muntu ugena ubuzima bw'undi. Waburinjije cyane uvuga ngo uragenera undi muntu ubuzima bwe. Ubuzima bw'umuntu yatumenye tutaraba urusoro mu nda ya mama. Uwiteka yakumenye nyoko atakuzi, isa atakuzi, nyogokura atakuzi, abaturanyi batakuzi, niyo yonyine yakugambiriye, igambirira n'ibizakubaho, ibirindisha isezerano ryayo ritabasha gukuka. Hey! Uyu mwana azaba umugaragu w'abandi, aragira intama zororoke, abandi baje kwiga zororoke, bongere bige zororoke, barangize yeye, hiyo ndiyo maisha yake. Umuntu wari bumuvugire ni papa we. Ariko ni nkaho Yesaya nawe byari byaragenze ukuntu, ni nkaho yari yarariye dawa ya nani, umugore nyine yari yaramudominye. Niwe Yesaya Dawidi aramwihore. Undi muntu wari buvugire Dawudi ni mama we Nitezevete, ariko yari yarumiwe. Abanyarwanda ndabakunda, bajya bavuga ngo uvuga utarabona, nubona umuntu akingari na mudomo abatarabona. Ukabona umuntu ari kwidefanda abatarumirwa, hari ibibazo uhura nabyo kwidefanda bigashira, noneho ukavuga ati ibihe bizabimara tu. Ariko ukabona wa wundi w'idefanda wananidanganyiye, ayayayayaya, uracari musha mu bigeragezo. Ariko abakubiswe zo neza b'idefanda azavuga ati muri kunyumva yenu, muri gufashwa se basi. Reka nihute nsoze. Dawudi bamwohereje kuragira, mama we ntiyamuvugiye, ise ntiyamuvugiye, peti akaenda kucunga kondo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa ine, umwana atangiye kubyiruka aza kugurisha intama. Umunsi umwe aribaza ati ariko mana, umuntu uhiriwe, hahiriwe umuntu wavutse mu buryo bwemewe n'amategeko. Niwe muntu wowe uhiriwe, umuntu wavutse mu buryo bwiza, niwe muntu uhiriwe. Dawudi aravuga ngo ya, ngo hahiriwe umuntu udakurikiza imigambi, ngo niyicarane n'abakobanyi, ngo ntagendane n'abanyabyaha, ngo bene uwo muntu ngo azagereranywa n'igiti cyatewe ku mugezi.
ngo tsere imbuto mu mwaka w'amafa. Papa pasta uzo mwaka w'amafa urawuzi umwaka w'amafa n'igi umuntu agutuka ukavuga ibintu bikomeza abantu uri mu mwaka w'amafa ari kuri murera imbuto uri mu mwaka w'amafa ari kuri murera imbuto ugahumuriza abantu kandi wa udahumuritse ugakomeza abandi kandi wowe udakomeza ukihanganisha abandi kandi wewe umeumia ari kuri murera imbuto mu mwaka w'amafa ndamukiriza umuntu mumbari umumbwirire ngo nugera mu mwaka w'amafa uzera imbuto ziribwa hamujani sikiye haravuga ngo bene uwo muntu ngo azagereranwa n'igiti cyate kumuyaza ngo kiba imbuto mu mwaka w'amapfa arangiza acura intama arataha abwira intama ngo hosh arazishorera torera ageze imuhira Dawudi undi munsi aragiye ndagira ngo mbatoye ndagira ngo mbabwire Dawudi gatoya ndagira ngo mbabwire Dawudi gatoya ndagira ngo mbabwire Dawudi gato undi munsi aragiye intama amaze kuzishora zimaze neza kumwe amazi zibyaye ngo yitegereze impari ivuye ku musozi mu butayu bw'ibetere ngo irazi mwa amazi Dawudi arafukama aravuga ngo mana ngo wabonye ukuntu iriya parakazi yahagizwa no gushaka amazi ngo ni ku mutima wanje ngo uhora wahagizwa no gushaka mu maso hawe aravuga ngo ma nimbona mu maso hawe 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 ingorane zizashira intambara zizashira igisuzuguriro kizamvaho amarira azamvaho ingorane zizamvaho nimbona mu maso hawe ma hey, haleluya undi munsi yarasenze Dawudi yarasenze ndagira ngo mbabwire icyiza niyo topic ndi kubabwira cyo kubyarwa n'umuntu wasenze nubwo wabibandi warabyawe n'umuntu wasenze ayo masengesho azagukavaringa Dawudi yigeze abwira Imana arayibwira ngo naragufasha ngo ngushiri iburyo bwanje ngo nkukuri iburyo bwanje ngo sinzanyeganyega nime kuweka nagushize iburyo bwanje ni wowe gikibando ngendera ni wowe byiringiro byanje uri inkoni ngenderaho wowe ni musingi wangu ni wowe foundation ni wowe foundation aravuga ngo kandi nuri foundation gusa nguri n'igisenge wowe uri umwivuri wowe ni kivuri nacyo nzanikingira imibabaro muri wewe Dawudi arasenga abwira Imana ngo hata giza no mu mwijima umbere itabaza burya mana uritabaza umurikira intambwe z'ibirenge byanje umurikira intambwe z'ibirenge byanje arangiza undi munsi arasenga arayibwira ngo ntabwo uritabaza gusa ngo ahubwo uri n'ingabo inkingira ngo wanda si imyambi wese ngo iyo myambi imbere y'uko ifata izabanza gufata uri ingabo inkingira abwira Imana ngo ntabwo uri ingabo gusa ngo uri n'igitare ni wewe iyo ngize ingorane n'amakuba n'intambara ntabwo nza mpungira handi mpungira muri wewe ni igitare nihishamo nihishiramo ubukene nihishiramo intambara z'amoko yose aravuga ngo man tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya muri kunyumva ye arangiza abwira Imana ngo sico gusa ngo burya ngo uri n'umwivuri umutaka ngo nihisha mwizuba ngo sibyo byonyine ngo uragakiza kanje ngo sibyo byonyine ngo uri igihombo kanje ngo sibyo byonyine ngo ni wewe nisegura nijoro ngo nzaryama sinzire niseguye ukuboko kwawe ukuboko kwawe ni anti ukuboko kwawe ni anko ukuboko kwawe ni igishoro ukuboko kwawe ni diplome nzaryama Hey, haleluya! Sinzire niseguye ukuboko kwawe. Ariko narumiwe. Yageze kuri Zaburi ya 23 so.
Shimwa Yesu. Aravuga ngo mana ngo reka twibwira. Ngo jewe ngo data ngo baba yango. Ngo amenichagua kama mchungaji wa kondoo. Ngo nimepewa hizi kondoo na baba yangu. Ngo ili niwe mchungaji wa kondoo. Ngo kandi ngo data yampaye ibintu bibiri. Ngo yampaye inkoni ampani shimbo. Ngo iyi inkoni nahawe ngo nabwo ari yo gukubita intama. Ngo niyo kuzigaruza ubugwa neza zataye inzira zigasubira mu murongo. Ngo nawe iyi shimbo nabwo ari yo gukubita intama. Ngo iyi shimbo niyo gukubita ibyenda kurya intama. Dawudi arangiza araseka. Arangiza aravuga ngo menya kwizi intama zanje zamwoye amazi. Ngo nkamenya kwizi intama zanje zarishije zigahaga. Ngo menya ko neza ziri bien sécurisé. Yavuze ijambo ndasoje. Aravuga ngo niyi ntare. Ije gafata umwana w'intama. Ngo ni najitowa mimwe. Ngo nkitanga ubugingo bwanje. Kagwanira umwana w'intama. Ngafata ya ntare ngayishwanyaguza. Ngwanirira intama niko kazi kanje. Dawudi arangije abaza Imana ngo none wewe uriki. Nimba ngwanirira intama wewe uriki. Dawudi araseka. Niyo Zaburi ya 23. Yaravuze ngo wewe ntabwo uri umwungeri w'intama. Kwari tugira umushumba muri Kongo yari yaravuye ni Rwanda. Yakaza tukinka nguragafusha sobuje. Agatukinka nguragafusha sobuje. Umunsi umwe papa aramubaza ati ariko sha kuzu tukinka. Ngo ziragafusha shebuja turi kumwe. Arambwira ati muzee wewe nta kinyagwanduzi. Izinka ntabwo uri shebuja wazo. Wewe uri data buja wanje. Nanjye nkaba shebuja w'izinka. Wewe izinka ni warazimpaye. Nije shebuja wazo. Hanyuma wewe muzehe ukaba data buja. Dawudi na warasenga. Hallelujah. Dawudi senga. Aravuga ngo ma. Barikiwe sana. Aravuga ngo jewe ndi umwungeri w'intama. Kazi yangu ni kucunga kondo. Wewe kazi yako ni gani? Wewe kazi kawe wa mana we ntabwo ukwiriye kuragira intama. Wewe ukwiriye kundagira. Jewe ndi umwungeri w'intama. Na uru mwungeri wanje. Nimbizi ntama nzigwanirira. Na kungwanirira. Njewe ngwanirira intama nkuko ndi shebuja. Na uri data buja ukwiriye kungwanirira. Umva makuru meza waruzi kugira shobuja kandi ushoboye. Hey, hallelujah! Umva uzuryama usinzire ugira shobuja. Mwungeri udasinzira. Numwungeri udahuka mwenye nguvu asiyoshindwa ni baba wangu azi kukwiriye kurya azi kukwiriye kuryama azi kukwiriye kuzuka numwungeri wawe Dawudi aravuga ngo uri umwungeri wanje ngo niyo mpamvu ntazakena ngo jana ngo subize intege mu bugingo ngo nyobora inzira yo gukiranuka ngo kubwiza izina ryawe ngo hatani kipita katika kombe la mauti sitaogopa aravuga ngo umva mana ngo namenya ya makuru nawe yamenya ya makuru aravuga ngo mu biganza byawe ngo habamwe ibintu bibiri wa mana ngo rega habamwe inkoni ngo ari kuyo nkoni ntabwo ari yo kunkubita ngo nindamuka nkoze namanyanga ngo iyo nkoni yawe niyo kungarurika nshira ku murongo ngo ariko mu biganza byawe ngo habamwe nishimbo bibiri ya ikirundi izivuga ngo habamwe ubuhiri ngo bwo gukubita abanzi bacu narumiwe ndamukiriza umuntu umumbwirire ngo mu buhiri ngo mu maboko y'Imana harimo ubuhiri bwo guhondagura abanzi bacu abenda kuturya tuzamura amaboko tukavuga ngo haleluya mu biganza bya data harimo ubuhiri agafu ko gukubita ngo ibyenda kutugirira na aravuga ngo uhite mu biganza byawe ngo hari ubuhiri ngo gukubita ibyenda kutugirira nawe arangize abwira Imana ngo ma ngo nubwo nonyura no mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ngo sinzatinyika ibicose ngo avuge iryo jambo Imana iriruka Jimmy ngo iva mu ijuru
ntiyaja kwa Dawudi. Mwumvinga n'Imana izigenda amatambi. Ntiyaja kumusenga, ija kwa Nabi Samuel. Ariko uwite iramubwira ngo Samuel, reka ndebe isaha saa mbiri topu turasoza. Eh, haracyari amasaha minota 40 ariko turasenga mo gatoya. Imana ibwira Samuel, iramubwira ngo uzarira ngo ugeze hehe, ngo mu ruzaro rwa Yesaya nabonye mu mwami. Narebye neza kwa Yesaya mbona mu mwami, haguruka ufate n'amavuta yo mu ihembe uje kwa Yesaya ubamene umeneho amavuta uwo nkwereke. Samuel arahaguruka araza, wagere kwa Samuel, kwa Yesaya, aramubwira ngo mu rugo rwawe harimo umwami. Yesaya araseka aravuga ngo nigishije abana neza, watoto wangu wamefuata amasomo kabisa. Wazani fura yiwe yitwaga Eliyabu, yari mwiza Eliyabu, yari n'umuntu ufite bya biboro bya yarakomeye mu gisirikare cya Sawu. Ngo turuke nk'ari mu muryango ngo Samuel aramukubise amaso, aravuga ati kwera indoro umwami. Ngo arirukanka ngo giye kumumena ho mavu, ijuru riramuseka riramubwira ngo koma shetani, Samuel washashe gusigaye ureba nk'umugore wa Yesaya. Ngo twebwe ntabwo tureba igihagararo, nta nubwo tureba kaminuza umuntu yeza, tuza tureba agano isezerano. Yego, haleluya, tureba umugambi, twambwe tureba umugambi. Mana we, amaso y'abantu arabesha, amaso y'abantu arabesha. Ngo Samuel ariretira, Yesaya aramubaza ngo kutabikose, aramubwira ngo Uwiteka aramwanze. Yesaya araseka aramubwira ngo asigaranye murumuna we w'igitangaza, nawe baramuzana, nawe ntiyari yoroshe. Umugabo umwe yarasenze w'umunyamurenge ngira ngo aravuga ngo mana urakomeye, ngo ariko nanje amakuru mfite ino nuko ntoroshe. Ati no nanje ndahamba. Uwo muhungu wa Yesaya yari afite murumuna we nawe utoroshe w'igitangaza. Bibiliya iravuga ngo baramuzana. Ngo Samuel amubona abona be akwiriye kuba umwa, wagiye kumumena wa mavuta nawe. Uwiteka aranga aramubwira ngo Samuel ndamwanze. Samuel aramubwira ati n'uyu nawe iramwanze, azana muri umuna we ngo witwa ngo ni Shama, nawe yarakomeye mu gisirikare cya Sawuli, nawe Imana iramwanga. Ngo bazana Netaneli, nawe Imana iramwanga. Bazana Radayi, nawe Imana iramwanga. Bazana Osemu, nawe Imana iramwanga. Ngo mu rubyaro rwose rwa Yesaya habura n'umwe w'umwana muri ba bana bavutse ku mugore w'isezerano. Ndamukiriza umuntu hagiye gufatwa amahigwe ku bana bavutse. Hashimwe Yesu, baba mutakatifu. Muka Yesaya arakonje, umugabo aramubwira tuza amakuru sheri, ba bana bose bize banakomeye mu gisirikare. Uwiteka sinzi ukuntu azareba. Yaba mwibuke nyina wa Dawudi yavuye mu bundi bwami, yari yarahejwe ari inyuma y'inzu. Ubwana bwe bw'umukobwa bubiri, uwo bita Seruya yabyaranye na Yesaya, n'undi mukobwa yabyaranye na Nahashi twamuvuze yitwaga Abigayeli, buza bwiruka bubwira nyina makuru. Ariko wite kandi ari gitondo tuzoseka. Rero ubundi mperutse kugira ishuri gwa Kigali, abakristo bose bo muri Feva mbagurira brosada na korogati. Ndababwira ngo igihe cyo guseka kirageze, tugende twiburosige. Ariko hari umuntu ugiye guseka nawe avuge ngo haleluya. Kandi nzobazanira burosada ndabarahe. Ndamukiriza umuzuru ara wa burosheje mu gitondo wo vuka useka gutya, nta ntawamenya, ntawamenya ngo ga. Hari igihe abantu batuzi muri season ya marira, nyamara ni iy'ibyiza iri imbere. Oh Jesus. Haleluya. Mwari muri aho bavanga. Nyina yari yarajwigiriye ari komando. Yarajwigiriye. Ibyo bita kujwigira. Abantu twana twe tuje twiruka. Turamubwira ngo mama, kuna habari nje. Habari nje. Habari nje. Iyihe habari mwabana? Ati kwa Yesaya mu nzu. Wewe ga ntuzugeramo. Reka tukubwira makuru. Harimo nabi wa Samuel. Ariko za none ngo yaje kwimika umwana. None ikintu gitangaje mama, ikintu gitangaje, abakandida bose Imana yabanze, hasigaye umukandida umwe. Ariko wite habayeho abakandida babiri bari unique,
kandida inike mu matora wakaba umukandida umwe ni Dawudi na Mubutu. Dawudi yagize kandida inike. Hari igihe uwiteka kuvaniriza ibigusitaza kunaniza nibikugora nibikukurura nibiguca intege uwiteka akabivana mu nzira ibigukorera competition ugasigara mu kibuga wenyine. Hey, hallelujah! Daud. Nane sir. Yesaya, Samuel yabajije Yesaya ngo nta wundi mwana usigaye. Yesaya abwira Samuel ngo arahari ngo ariko. Ariko. Kandi iki kibazo kibaho. Hari igihe utangirwa amakuru, hari igihe abantu bayoba bashaka kuguha promotion bakakubaza umuntu kwanga. Bakayoba bakakubaza umuntu utagukunda. Maze akagutangira amakuru mabi. Ariko uwiteka ni igitanga. Bakavuga ngo dutumire runakazi umuntu babajije amakuru yawe akamavuga negative gusa. Nta muntu utagira hahise he. Yesaya niyo mabwiye umuhungu we. Yaramubwiye ngo umuhungu arahari. Ariko yabaye mu gihuru kuva ya ntiyize. So sinzi ukuntu yabo ubona se. Ndamukereza umuntu umubwire ngo witeka kuri nde Yesaya mu izina rya Yesu. Hari ahantu henshi tuba twarageze ariko amakuru yacu bakayabaza abantu batadukunda. Akamavuga gusa kote negatife zawe gusa. Yanarimbaka agahimba. Nabwiye abantu ndababwira ngo umuntu batarabeshera. Niwe wenyine uzuvuga ko ibinyoma bitabaho. Niwe uzuvuga ngo bahimba gute. Umunsi bakubesheye uzamenya ko bazabahimba. Reka nihute sosi. Reka nihute. Sambiri yo turataha. Haleluya. Yesaya atanga amakuru mabi ku mwana we. Ariko Yesaya tugenda. Ntituzohure. Vuga ngo Yesaya genda ntituzohure uko abantu benshi baba barakomeye. Ukuba warabonye promotion. Ukuba warabonye ibintu ariko baza bakubaza Yesaya. Akama kuvuga akama kumara. Dosiye bakama bayubika. Ukajwigira. Ikanitonde. Abonye umukunzi mwiza. Reka nihute. Haleluya. Yesaya umva Samuel ukuntu yavuze. Yaravuze ngo nubwo yujuje izo negative zose uvuze. Ntabwo tuja ku meza. Ah. Hey, haleluya. Ntabwo tuja ku meza. Uwo mwana utaramuzana. Naze. Naze nubwo atize ariko naze. Nubwo atazi icyongereza ariko azaba kimenya we. Uwiteka guhuze n'abagabo bameze nka Samuel. Umuntu nakubwira ngo ntabyazi azavuge ngo azabimenyera mu kazi we. Nimba nta murozi barimo mu ntunga ibiganza muvuge ngo habwa Samuel mu izina rya Yesu. Hari igihe gusa tugira amabandi za Yesaya. Iburyo ni Yesaya, ibumoso Yesaya, imbere ni Yesaya, wasitara ugasitara kuri Yesaya, wagaruka inyuma ugakandagira Yesaya na Samuel barimo. Ariko ba Yesaya aza kugwanya mutaziranye. Nari nzi ko umuntu aza kugwanya umuntu baziranye gusa ariko Yesaya we azana kugwanya mutaziranye akagutuka mutaziranye nta na nimero zawe wagira. Uvuga ngo Yesaya ntituzohure mu izina rya Yesu. Samuel aravuga ngo uwo mwana ngo turaja ku meza yahageze atarahagera. Turya muje kumuzana. Nimwe muzi iyo mwamucugunye iyi gihe cy'Imana cageze amaboko yagutaye niyazaja kukuzana. Haleluya. Amaboko yakujugunye baba niyazaja kukuzana. Kandi pastor iyi gihe cageze
akanwa kakuvuza nabi niko kazakongera kugutangira ubuhamya. Uwagiye gutuka niuzaongera kubivuga neza. Igihe cy'Uwiteka cyageze, imbuto yose zimerera aho yabore, kandi nta kintu kiryoshye ko kuvugwa neza n'umuntu wigeze kukuvuga nabi. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo kandi bazongera guhamagara nawe bazagura amayinite. Uwiteka niyigaragaze. Bazongera bahamagarane kwa kundi bahamagaranye, bazongera bahamagarane bavuge ngo ni ukuri kw'Imana, Uwiteka aracyari kumwe nawe. Nta kintu kiza kiryoha, nta kintu kiza kiryoha ko kubahirwa ku iseta y'iwanyu. Ariko ndamukiriza umuntu cyangwa umukubita urushi umumbwirire ngo uzi iseta wasuzuguriweho. Aho wasuzuguriwe urahibuka. Uwiteka azakugirire neza kuri iyo seta. Twazamura amaboko tugavuga ngo haleluya. Uwiteka Imana izakugirira neza ku iseta wababariyeho. Nibo bakuzi, nibo bazi imibabaro yawe, nibo bazi igisuzuguriro cyawe, nibo bavuze ko Uwiteka yagutaye, ni nabo bakwiriye kuba abahamya. Dawudi bene wabo nibo bagiye kumuzana, nibo bari bazi icyaro bamujugunye. Dawudi aragiye intama abona baraje bose, kandi Uwiteka ari igitangaza. Niyo mpamvu Roza Muhando yaririmbye aravuga ngo wombeye amaduyi zako wayishise kumingi, ngo hili siku za kubarikiwa wajiwoneye mwenyewe. Njewe muyoboke warabani ari amakosa ntaza nkora, sinshobora gusiba nimero z'umuntu namenye kwa nyanga. Ni nawe muntu uzanandikira mu gitondo kugira ngo umunsi umwe, kubera ko njye nkunda stati, amakuru yanjye nyanyuza kuri stati, umunsi umwe azayibonere kuri stati. Ndamukiriza umuntu ngo ntuzongere kuzisiba, umunsi umwe azabone stati byabaye. Ombeya haduye wako aishi siku mingi, ili siku utakayobarikiwa ajioneye mwenyewe. Wa mupasiteri wari hano yagiye yarafite abashiti, twagiye gusenga imanyana. Imanyana ni muri Kamonyi. Umukobwa umwe azari kurira arambwira ngo duturanye n'umuntu yambwiye ko ntazakora ubukwe. Ndamubwira ngo bari uhereye none iminsi 90 urakora ubukwe, ariko mu murenge ugiye gusezerana mu murenge uzatware wa mugabo wavuze ko utazakora ubukwe ari ubu musinyateri nk'uko ukoze ubukwe. Asinye avuge ngo kiragiye tu, amenye ko imbaraga ze ziri under power y'imbaraga zima. Haleluya! Dawudi abona bose baraje, kandi muzi ukuntu abashumba bagira amahuzu mabi. Ntimubazi riba hirya, abona baraje, ikirato cya Shama, ikibutura cya Netaneri, igisengeri cya Radayi, bari bamutijega bamutwari muhira sa n'abantu. Ariko wite amaboko y'abanza, ariko tu nta yandi, bakakurera kandi bakwanga, bakagucira inzira kandi bakwanga, bakakuvu. Ariko wite, Dawudi agenda gahoro, nta nubwo yagiye yirukanga, nta competition. Abari gukora competition bose bari bavuye mu nzira. Hari igihe Uwiteka azatuvanira ibituremera mu nzira. Reka nihute nsoze. Dawudi araza ngo aturuke nk'ahari. Samweli amukubise amaso yuzura umwuka wera, aravuga ngo ndore umuntu umeze uko umutima w'Uwiteka umeze. Yego, haleluya! Ngo ariruka aramuhobera, amumenaho amavuta yose. Haleluya! Dawudi arandika, aravuga ngo ninajisikia kuandika jame, ngo mumpereze urupapuro n'ikara. Aravuga ngo isutse amavuta mu mutwe, ngo igikombe cyanje kirasesekaye. Asutse amavuta mu mutwe, igikombe kirasesekaye. Niwo munsi Dawudi yongeye kwinjira mu nzu ya Yesaya nyuma y'imyaka myinshi cyane ngo yinjira nk'umwami. Bibiliya iravuga ngo Yesaya,
Samuel abwira Dawudi ngo ni wowe gamushitse mukuru. Nta uza nubwo wotwerera ubukwe bwose ntiwakwarura mbere y'umugeni. Nubwo wamutwerera inkwano ukamutwerera reception ukamutwerera na ukanamwubakira n'inzu. Ntiwakwarura mbere. Bishaganyiriza umuntu umubwiye ngo data gukorera akantu we. Tuzamura amaboko tuvuga haleluya. Hey, hallelujah! Hey, hallelujah! Table donner is gereza. Uzaba special. Uzaba special. Daudi, niwe wari selected womos. Niwe wari watoranijwe womos. Daudi niwe wari watoranijwe womos. Papa Daudi, karibu meza papa. Ariko uwite, uwite, ariko uwite. Uwiteka azakwegeranyiriza abanzi bose bakumanya bakubite nko muri Salim hanyuma aguconnect nabo ubarusha imbaraga. Yiyaranje aba Canada bazana ba Australia abimasisi abimurenge abikampara no muri Kenya yabahuriza Kigali cyangwa Bujumbura hanyuma ariko uwite ntiwo bahuza. Dawudi yarabamwegereje bene Yesaya bose nabanyina nabase wimutegurira mesa. Baramubwira ngo ni wewe mushitsi uri bwarure mbere. Dawudi nk'umuntu uvuye mu gihuru aravuga ati oya njyewe ntabo nta buryarye ndavivuga. Samwe yambwira ngo umva amakuru yose wemerewe kuyavuga. Dawudi aravuga ngo ndaguriye neza ngo mu maso ngo yabanze. Yavuze ijambo ry'igiswahili yaravuze ngo baba ngume anda meza mbele ya watesi. Wa ariko wite uko uyu mugoroba uwiteka iyo kuandaria meza mbere ya watesi wako wite vuga ngo wite uko ni wo bikora ariko wite tuzamura maboko tuvuga ngo haleluya uwiteka amen yaravuze Daudi pastor yaravuze ngo sinarinzi igiye kizagera ngo kantegurira meza ngo sina hari abantu bamaze kuyaki ngo sinari mbiziko igiye kizaza ngo kantegurira meza mu maso ya mana urabikoze uwiteka azabikora no kuri kw'Imana haravuga ngo he baba wanishangaza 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 waandaa meza mbele ya watesi wa mana urabikoze. Unegura yamesa uzabanzi yari mafuga urabaza abanzi ni bene nyina babandi bamujugunye ngo aje kuragira babandi bavuze ngo babonye umushumba batazishura babandi bavuze ngo aje kuribwa n'inyamaswa z'inkazi niba uwiteka yabagaruye mu maso ntiyabagarura ngo umungeri amugarura ari nk'umwami wonda mukiriza umuntu ukaba nk'umuhanurira ukamubwira ngo uzongere guhura n'abanzi bawe ikindi gihe we utari muri iyo condition ikindi gihe uje ubabwira ngo hari ikindi gihe tuzokubitana ntari umwungeri w'intama ndi umwami wanyu ariko wite aravuga ngo mana ibisi nureka uranda ngo yahindukije areba nyina ari kurira niteze veti we yarazi kuba umwami ico biri ico yari umugore w'umwami ngo yitegereze umwana wabona ari kurira. Dawudi aravuga ngo reka nongere mvuge ntekereza okay nta hantu nabisoma nikufikiriye ntekereza ko Dawudi ari we muntu wazanye kuzuzwa nk'abantu b'adeperi rimwe bya gutya none yarujujwe avuga ririya jambo kandi nkunda igiswahili aravuga ngo hakika neema na fadhili zitanifuata siku zangu zote nami nitakaa nyumbani mwa baba. Hakika nukuri nukuri iri jambo z'abantu yaribwiye ariko nkubitira umuntu umubwiye uzi umuntu yabwiye ngo nukuri yabwiye bene nyina arababwira ngo uwiteka ngo ntabwo ntegurira meza gusa uyu munsi ngo ahubwe ineza n'urukundo hakika bizanomaho. Hey, haleluya urukundo ineza y'Imana niba expired Imana ntabwo ikugirira neza none ngo yigujugunye ineza yayo usazana nayo.
hakika nukuri neema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Naam, nitaka nyumbani mama. Nukuri. Uyu munsi wacu wa gatatu, tubahaye ikazi. Uzi ukuntu uno munsi witwa? Witwa ngo na gatatu ko kubaho. Na gatatu ko kubaho. Urugo rwawe rubeho, abana bawe babeho. Amaguru yawe abeho, amaboko yawe abeho. Amaso yawe abeho, impyiko zawe zibeho. Buru rugingo rwose waremanwe, uzarinda upfa, nta rugingo rwawe rukuvuyeho. Uzafufita amaguru, nabwiye Satani ndamubwira ngo njewe nta n'iginyo ryanje rizosigara. Igihe cyo gukuka amenyo cyarageze nkiri mutoya, nzafa mfite 30, vuga ngo 30. Twese Imana icyubahiro, haleluya! Hey! Mugira ngo baho! Nibyawe bibeho! N'abawe babeho! Babeho mu izina rya Yesu! Erega kugira ikintu no kugisazana ni bibiri. Twabonye abantu bagira ingo ariko ntibazisazana. Twabonye abantu babyara ariko ntibasazana abantu. Twabonye abantu bakora amamariyaje ariko ntibasazana. Twabonye abantu bagura amamodoka ntibayasazana. Twabonye abantu bagira amazu none barakodesha. Twabonye abantu bari bafite akazi none barajwigiriye. Ikintu kukigira no kukigumana ni bibiri. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo ariko weweho uzabigumana mu izina ryanjye. Icyubahiro 6. Tuzi abantu bari bagira 6 ariko uno munsi nta n'uwo bareba n'amazi. Kukigira ni kimwe, kukigumana ni kimwe. Ariko twebweho tubigumana mu izina rya Yesu. Dawudi yaravuze ngo uyu umugisha ntawe nzawugumana, nzawugumana, abana banje basawugumana, urubyaro rwanje ruzawugumana. Haleluya! Haleluya! Dawudi aba umwami, ariko yaravugaga ari umwami akavuga ngo nakwishimira kuba mu nzu y'Uwiteka biruta kuba mu mahema y'abanyabyaha. Uyu ni umugabo ufite akazi, umwami w'igihugu, ufite ingabo n'igipolisi, ariko yaravuga ngo ubwo bambwira ngo nje mu nzu y'Uwiteka. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo ntabwo wabuze rinye we kuza mu nzu y'Uwiteka si ukubura rinye. Dawudi yaravuga ngo biruta kuba mu nzu z'abanyabyaha. Uyu ni umwami, my brother. Ariko nzaza mbabwira abantu basenze bakomeye. Esiteri yabwiye Mordekayi, aramubwira ngo genda ubwire bene wanyu biyirize, nanje nziyiriza, mbwire data wa twese. Uyu ni umugore w'umwami, first lady, yari bubwiye ihamagara abaministri, agahamagara n'abajenerali, akababwira ngo takataka muyifate. Ariko yaravuze ngo mbere yuko nkoresha authority, tubanze dupfukame, duhamagare yo mu ijuru. Data yarambwiye kera, arambwira ngo inka zibiri ziri kurwana, witanze indi gupfukama n'inesha. No muri iyi si umuntu azagutange kugutuka, umuntu agutange kugusebya, ariko ntazagutange kuzamuka umusozi, ntazagutange gupfuka amasaha 9, ntazagutange kuja akanyarira. Haleluya! Uzupfukama, ntazagutange pasta, azagutange kukuroga, ariko gupfukama uzamutange. Uzahora umutsinda, azahora feringira mu maso ya. Muranyumva yemera? Haleluya. Haleluya. Amen. Garanye iminota 10. Tuze tuyisengemo. Turasengera amaguru yawe abeho, dusengera amaboko yawe uzayasazane, dusengana umutima wawe, dusengera impyiko zawe, dusengera imbavu zawe, dusengera abana bawe, dusengera umugabo wawe, ikintu cyose Uwiteka yaguhaye kikagera mu biganza byawe, uzarinda upfa kitarongera kukuvamo, uzarinda upfa utarongera kugitakaza. Haleluya! Hari umuntu unyumvise avuga ngo amen? Hari umuntu unyumvise avuga ngo amen? Hari unyumvise avuga ngo haleluya? Hari unyumvise avuga ngo haleluya? Hari uwiteguye kubisazana? Hari uwiteguye kubisazana? Hari uwiteguye kubigumana? Eri akosi ya baba siyafo. Unajiandaa? Uriteguye? Satani ibyo yatwaye aramaze, ibi byo ntazongera kubitakaza. Buri kintu cyose kizongera kugera mu biganza byawe, uzarinda upfa uri kumwe nacu.
Nijo jambo Daudi yavuze ngo nzarinda saza hakika neema na fazi vitanifuata bizankurikira. Ndabatindi. Uwiteka nyiringa. Oh yakose. Tugiye gusenga Imana. Uyu ni umwami papa, ni umwami. Yaravuze ngo kuba mu nzu y'Imana. Ariko namwe mvuga ngo kuba muri karujyane. Ariko mama nje mu nyamwe mutazi kuririmba. Ibitangaza byarabaye. Kumenya Imana ni umugisha. Kumenya Imana ni umugisha. Bamukiriza umuhawe umugisha. Kumenya Imana ni umugisha. Umunyamurenge mwene wacu yarampamagaye ari muri Amerika. Arambwira ngo namaze imyaka myinshi mu nkambi z'i Burundi. Ndi umufakazi mfite abantu 10. Abakobwa 9 n'umuhungu. Ngeze muri Amerika nari nzi ko imibabaro ishize. Ngo wa mwana wanjye aja mu biyobyabwenge. Uyu munsi ari mu bigo by'abantu babaswe n'ibiyobyabwenge. Umwana umwe w'umuhungu narebera mu ishusho yase. Uwo mugore umubwiye ngo umwana wawe arakijijwe yobyumva. Ariko wewe nk'uko ubifite urabona ntacu ufite. Ariko kuba mu bikari byo witeka. Tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya. Tuvuga ngo haleluya. Abana bawe urubyaro rwawe bazamenya Imana yawe. Zamenya Imana yawe. Haleluya. Hey! Muri ndu Daudi yarase Salomo. Mu mirage ye yamuraze ibintu bitanu. Ndababwira kimwe. Yaramubwiye ngo mu minsi yose uzaba nguzibuka Imana yaso. Salomo aramubaza ngo iyo mana bivuze iki? Aramubwira ngo nari umusore ndashaje. Ngo sindabona urubyaro rw'umukiranutsi rurekwa. Ngo nari umusore. None ndashaje. Sindabuzaro rw'umukiranutsi. Haleluya. Kumenya Imana ni umugisha. Muntunge ibiganza muvuge ngo abana bawe bazamenya Imana yawe. Kumenya Imana ni umugisha. Kubera ko twebwe tubibamo so tubona ari ibintu biraho bigejeri tukabikiniramo tukumva ntaco bivuze tukaza tugacatinga ugasoka wabikuriyemo ru ariko hari umuntu wobwira ngo Imana ishize agakiza mu rugo rwawe akuzuzwa akavuga haleluya akiruka hey! Hari umudamu twataramanye muri Kenya. Imana yamubwira ngo ihaye umugabo w'agakiza arasara kandi ni umunyamurenge arasara ukusaza atubwira ngo umugabo wanye ntimumuzi ni umusinzi mande tusande iwacu baba muri Amerika ejo bundi banohereje amafaranga yo gushopingira umwana adatwite maze gushopinga utwenda tw'umwana wa mugabo aratugurishaga kutumwa mu nzoga none uwiteka muhaye agakiza tugafatareje ariko ni umugisha w'Imana. Numugisha w'Imana. Abagabo banyu mwabadamu mwe Imana izabahagakiza. Umugabo mwiza udafite agakiza ntiyakubuza kurira. Umugore mwiza udafite agakiza ntiyakubuza kurira. Urugo rwiza rutarimwe agakiza ntirwakubuza kujwigira. Abana batarimwe agakiza ntibakubuza kujwigira. Nagiye kubwiriza ahantu umuntu arankurura natinze soze. Mwongere muntunge ibiganza muvuye ngo abana bawe bazagira agakiza we. Nabwiriza umugore umwe arankurura kandi yasaga n'amafaranga. Buriya nzambwira abantu ngo aya masura tugira sometime sa masura Imana yaturemanye. Aya nayo ibyo turya naho turara n'ibyo twambara. Imana igupashije amafaranga wamenya kuri inzobe bavuga ati kumbe sinari igikara. Narayibabwiye kuwa gatanu ndababwira ngo umuntu uzupfa ari umukene afata amenya ukwasa. Uzurinda ufutazi n'imburi inzobe cyangwa n'imburi munini. Ayayayayaya nubundi ntakutagira wewe wogisabune yo gufura amasafuriya yo koza amasafuriya ya indi y'ubururu uvuga ngo nahandi waragwanyije ukisiga ubuto none si sura yova he hari ahantu ugera ugacanganya ikigwa nagiye gusengera umuministre muri Kenya ndacanganya ikigwa anyuza mu gikona ariko umuministre no yari afite kazaraho anyuza mu gikoni muri Kenya wacu ugeze mu nzu wambura inkweto ndi kwambura inkweto naho wa mugabo yinjiye yigenda yambaye za sandara ita yambura gutya bari ku sandare bazambura jewe rero nari ko mfungura imishumi ninje mu gikoni buri umuntu ikintu nasanzemo hari ari mitapi y'umweru ifite ubwoya bwera nka harimo ama intebe za danje ntari gera mbona
ndebye kugikuta mbona igitelevizyo cyuzuye igikuta ariko nkabonamo n'udusahani nka dutatu ndavuga ati tu uyu mugore wo muri iyi nzu gusa ntazi gushira amasahani ku murongo ndiyicarira wa mugabagara muri salo abura umushitsi agaruka kurushaka asanga pasteur ndicaye nicaye mu gikoni ndanezerewe ibikoni birarutana mu abantu b'Imana nari menyereye cya kindi cya beya waje muvuge ngo beya Imana imuhe umugisha iyo udafite amafaranga ufutazi ukusa ufutazi ko n'ibintu byiza bibaho nicaye natuje urabona iyo uri umushitsi abanyir'inzu batahari bagusi uhita uja kuri WhatsApp nicaye ndi gucatinga natuje umugabo araseka arambwira ngo safari bado namukiriza umuntu umubwire ngo Imana igweza agakiza ariko ishireho n'amafaranga mu izina rya Yesu Imana ishireho n'amanyarwanda n'amadolari n'amayero ukuri imfura ariko ntuzi kugira umutima wo gutanga uratanga iki warajwige nagiye gusengera umuntu ariko nagiye gusengera umuntu ajaniwe arambwira ngo mbere y'uko usengera ndagira ngo mbanze ngutembereze muri iyi nzu mbona ibitanda mwafuranga ndavuga ngo mana nitugera mu ijuru n'ibi bitanda tuzararaho ku isi nibyoshuti byokunda arangiza arambwira ngo uzamakuru ku iyi joro rigeze ibi bitanda ntawe uzubiraraho iyi nyagwa y'inzi bamwubwoba nibuka iwacu abana umunani mama dukubita ku gitanda kimwe c'imigano kuryama ni nk'abasirikari bari kuri foreign wa haba nijoro saa munani ukumva kana kamwe kabwiye utunda ati bavandimwe muzuke duhindukire oke nuhindukira mu kavuyo hari utibuka shaho nzi kuryama neza ariko iyo nzu yari nziza irimo ibintu byose ariko nta mahoro bari bafite inzu nziza itarimo Yesu wojwigira abantu baza bayinyuraho bakabakumva ni danje ariko wowe nyirayo ukiriganyira kuyitahamo narimba teye sitoro ukuntu umudamu yankuruye nabona agasa n'amafaranga w'inzobe hari inzobe we hari inzobe arambwira ngo umugabo yapfakaye mfite umwana umwe w'umukobwa nanga gushaka ngo umukobwa wanjye atazashaka umukobwa mfatira umwana nabi mfite amafaranga ndamurera arangiza kaminuza arangije kaminuza ndashaka umukobwa nkamuhezi Yesu gitangaza ryabandi yatangiye ambwira amakuru y'umwana none atangiye kumwita ibandi ngo ryabandi ryantwaye umugabo nashatse umugabo w'umuzungu dusezerana mu murenge dusezerana no muri church none wa mukobwa wanjye yantwaye umugabo uwo munsi naribajije nsengera umwana arekere nyina cyangwa nyina arekere umwana byarangombe umwana utarimo agakiza yo kujwigiriza haleluya babe mwagakiza mu izina rya Yesu bijyoha iyo Yesu ari kumwe nawe iyo nta Yesu bihinduka imitwaro amarira agahinda stress asifiwe sana aya saa mbiri zirageze mwaguruke dusenge dutahe turabashimiye abantu baje gutarama turabashimiye abantu baje gutarama kuwa gatatu turi hano saa kumi n'imwe kugeza saa mbiri top nimba munezerewe twasenze kuwa gatatu tuzasenga ariko ndasenga isengesho ritoya kandi turarisenga dupfukama ariko ntabwo ari itegeko nutaha urafura nta kibazo ababonye muri abasirimu ntimwabura isabune yo gufura ariko dusenga imunota muto cyane kuwa gatatu turi kumwe Imana ibaheze umugisha kuwa gatatu uzatuzanira umuntu mwiyi ni ministry ni favor ntabwo ari church ku cyumweru muzoja mu materaniro yanyu cyangwa muzoze gusenga hano abatagira iyo basengera ministeri yacu ni iy'abantu bose
ntabwo ari urusengero hanyuma dufite icyifuzo kimwe tubanashoje cyo kugura kamera tukagira online ikintu cy'ambere tuzokora naho kino gitambara muvuge ngo naco ni uzogikuraho dushireho black kugira ngo ifoto imeze neza tugure machine tugure kompi nandi kamera then tugure na wifi kugira ngo amateraniro tuzaba tuyasangiza bera ku cumweru ari abantu bemeye kuduha amafaranga ntabwo tuzaba dusaba menshi igihumbi kimwe bibiri bizaruha bigere muza amafaranga atagwira n'ayo abantu barya ariko make tukayabika azaruha gwire gusa muri feva titwagira ababitsi nitwagira nika ariko uyu munsi nakwinginga jora kazayemera kutubikira igihumbi cyacu kakitubikira bibiri ntabwo amafaranga duturana iyo twadukoresha amatike twa tuyavana muri feva y'Ikigali idutegere namwe nimumara gukomera muzoza mutegera abazoza bajigoma haleluya ariko igihe runaka tuzogire kamera yacu tuzagire kamera tuzagire computer tugire wifi nuramukubikunze idolari zawe 10 idolari zawe 5 idolari zawe 100 aya materanira zaba live kubera kuri ya mukameraman ni wa feva w'Ikigali kumuzana hano buri wa gatatu ni cost ariko nitumara kugira kamera ya hano tuzashaka n'umukameraman wa hano uramutse ubikunze wadu supportinga n'iryo tour reka dusenge Mana turaguhimbaje Mana turagushime Kora ku maguru yawe yahanurire Loma lisali for us Nyisi narja Yesu Ayo maguru ndayasenge Usarinde witaba Imana Ukigendera ku maguru yawe Ayo maguru ndayasengeye mu izina rya Yesu Ayo maguru ndayasengeye mu izina rya Yesu Ayo maguru ndayasengeye mu izina rya Yesu. Ayo maboko ndayasengeye mu izina rya Yesu. Ayo maso mu izina rya Yesu. Ayo matwi ndayasengeye mu izina rya Yesu. Urubyaro rwawe ndarusengeye mu izina rya Yesu. Umugabo wawe ndamusengeye mu izina rya Yesu. Umugore wawe ndamusengeye mu izina rya Yesu. Business yawe ndayisengeye mu izina rya Yesu. Buri kimwe cyose Imana yaguhaye uzarinda upfa kitarongera kuvanwa mu biganza byawe Satani ntazongere kukunyaga mu izina rya Yesu urakoze nk'uko wumvise gusenga kwacu mu izina rya Yesu tugukomeye mu mashi menshi Amen mutahane amahoro y'Imana mutahane amahoro y'Imana mutahane amahoro y'Imana Ufite iyo turo yo ritanga cyo gusupportinga kamera utarifite nawe mutahana amahoro y'Imana muramukanye mutahana amahoro y'Imana karibu cyane kuwa gatatu na rya Yesu